Uzambwire meya wabonye yakira ruswa, ntabwo bayirya. None se urashaka kumbwira ko iyo ushinzwe uburezi yimuye umuntu akamuzana hafi y'aho atuye, agafata undi akajya kumujugunya ikantarange, meya abaye atabizi kandi atabirimo, yakwemera ko ibyo bikorwa? None se niba titulaire wa centre de santé cyangwa se w'ibitaro by'akarere, tuzi umuforomokazi urara izamu, nawe akararayo, akararana nawe izamu, kandi bo batarara izamu, urashaka kumbwira ko biba bitazwi? Kuki se ntacyo abivuga? Ni ukuvuga ngo ntawe uzakubwira ko yahaye meya ruswa, ariko afite aho ayacisha. Hanyuma rero baba babiziranyeho, bakagabana. Ubu se urenda kumbwira ko ba agronome birirwa barya ruswa mu mitangire, cyane cyane muri Kigali, mu mitangire y'ubutaka bwo kubaka, urashaka kumbwira ko gitifu aba atabizi? Niba atabizi, noneho ubwo ntacyo akora, niyitahire rero.